ikibazo cyo guhumekwa n'Imana ahubwo ikibazo nuko hari abihariye guhumekerwa nayo ndajyango kameramana azuminge atwereke atwereke ukuntu uyu mupasiteri yambaye ishapuri mujye mundebera namwe aba bantu nibo dukeneye abantu nkaba nibo dushaka subundi burani ngombwa ko dushimira Imana oya hagari ngombwa ko dushimira Imana njye ariko abadukurikiye bayishimira sava kuri njye oya dufite amaso arindwi yanjye na ni na menshi ariko bavuga ubundi dufite amaso impande zose ego tesa ntabwo wabisobanurira umuntu ngo abivuge tubwire kuri ayo maso n'intukina amaso n'uwo simunye kwikoraho bigakabaka bikamenya ikigomba gukora reba twigisha kwibona ahubwo oya bakwigisha Yesu ntibakwigisha se Yesu wuhe Yesu wuhe bakwiba Yesu w'amarushanwa bigisha korari abatwara mucyo korari abakurikiye Yesu uretse impanda sibyo ku butabazi tugakora amarushanwa abantu baririmbira Imana barushanwa Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Mumaze kumenyera ko ako kantu tukavugiyo ari ICAN TV. ICAN ni Ingara Creative Arts Network. Nje nitwa Mugwiza Jerry. Nkunda kubaha ibiganiro nyine bitandukanye ariko hakaba ubwo nyujijemo nkazana abantu tuba twatumiye. Nawe wishatse ko tugutumira nuko duhamagara cyangwa tukatwandikira kuri 078-835-06-67 kuri WhatsApp, SMS, wanahamagara nyine call bisanzwe. Yes, I can, reka tubasuhuze, tunayambirane ko ntabwo twari duherukanye. Abantu mwese muri mu Rwanda bari mu bihugu bituduturanye, abari muri Afurika yose, abari mu Burayi, Aziya, Amerika, Australia, Canada, ahantu hose kugeza no mu birwa mwese turabasuhuje dusuhuje abakiri bazima dusuhuje n'abatakiri kumwe natwe muri ubu buzima mwese mwese uhoraho uwiteka abagirire neza yakare rurema rugira abantu benshi bashaka kuvuga ngo kuki utavuze Yehova njye mbivuga mwese bivuga mu rurimi rwanjye muzanya mwihangana abashaka kuvuga El Shaddai abashaka kuvuga Elohi abashaka kuvuga Allah nta kibazo pe mumve ko feel free mpamvu nangije introduction rero uyu munsi nago ndi njyenyine ndi kumwe n'umuntu utangaje ayibaza ariko pasiteri wambara ishapuri umupasiteri wambara ishapuri n'imbere yacu mwabibonye ko dufiteho akantu ko kunywa ntabwo nzi niba yabuze arimo kuvuga ngo aragiye gushyiramo agakoni kamwe uyu mutipe mubona hano naramukunze mubyumve ko namukunze ko nimufuhe dore njya kumukunda bwa mbere twahuriye kuri Facebook hari inkuru yavugaga ku bakobwa batwara inda zitateganyijwe exactement icyo twatandukaniyeho ni amagambo buri wese yakoresheje ariko yatanze igitekerezo nanjye ntanga igitekerezo undi muntu uri kugenda asoma ibitekerezo ahita avuga ahita menshoninga nyine urabona uko akundi wa menshoninga izina ryawe ahita mbwira ngo bugingo yaravuze ngo bugingo Antoine reba umuntu muhuza witwa Mugwiza Jerry niko byagenze ra sinibuka neza cyangwa nyine ndikengewe ngo Isaac ndagushuhuje Isaac andika ngo Mugwiza Jerry reba umuntu witwa bugingo Antoine muhuje ubwo muraza kumva ahantu tuba tuganisha kuko mu by'ukuri yaba ari ayo mazina y'Imana twategetswe kuvuga uko bitari mu rurimi rwacu yaba ari akagasembuye batubwira ngo nimugasomeho nimugakoreho nimukanyihumurizeho yaba ari n'ibyo byabo bakobwa bageze ubwo batwara inda ari 77 mu karere kamwe byose cumi na birindwi icyo gihe ni mu gihugu cyose abaminere cumi na birindwi 500 n'umurenge byari mu gihugu hose n'abana b'igihugu cyose ariko babaze bangana n'abaturage b'umurenge ngo ni abaturage b'umurenge ugereranyije
babyaye impanga reka rero mbanze mwakire abanze abasuhuze abanze abaganirizeho gato anabibwira ariko ababwire undi urangiye nabikoze neza njye navuze ngo twamenyaniye kuri Facebook ariko nawe ushobora kuba hari ikindi ushaka kuvuga bijyanye ibyo ukora se swat ntumbere ufite urahita donc urababwira murakoze nitwa Bugingo Antoine abantu benshi cyangwa batandukanye banze kuri andi mazina ariko rero niyo yanjye ababyeyi arabanita pasteur arabita bishop arabita MC bitewe naho nagiye ni bishop yahageze nize reka atari naringiye kumuvuga tugere ariko mu by'ukuri impamvu wanyita amazina yose ahanini ajyanye n'imyerere cyangwa imyizerere biterwa n'uko mba natanze challenge ku myizerere kuyoboka abana kandi ntabwo imana iyobokwa mwabonye pasiteri ufite na penki wambaye na fime ntabwo imana bayiyoboka ahubwo imana n'ibiriho iyoboka abantu selo bible imana niyo iyoboka abantu selo bible ufite umurongo se wa bibiliya oya ni ibintu bisanzwe oya ni ibintu bizana ibintu bisanzwe bibiliya iravuga ngo abantu bashaka imana bigishoboka ngo abazanshakana umwete bazambona simigani umunani cumi na karindwi sukuyoboka se ni uko nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona ariko bibiliya kuri njye ariko atari ku bandi badukurikiye cyangwa kuri wowe bibiliya ni igitabo nka fizike nka kemisitiri nka geografi kandi ni igitabo ni bibiliya nta bibiliya ni biblioteke ibyo bitabo byinshi mbese byose byamfasha ugira ibigufasha n'ibitagufasha bitewe na sitepu ngezeho cyangwa n'igihe ngiyo kubifata byose ugashyira mu mutwe wawe ni ukubaho ubuhumyi ahubwo se ninde wabasha kubikurikiza ninde wabasha kubikurikiza kandi urahari nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazambona ni imigani umunani cumi na karindwi ninde wabasha kubikurikiza kandi ubwabyo byinshi biravuguruzanya oya abantu niho bivuguruza hamwe bibiliya iravuga ngo mumeze nk'iminyorogoto oho ni muri yobu ahandi ikavuga ko dushobozwa byose na kirisito mbese ukumva ko bwa bushobozi twifitemo kuko njye nemera ko kirisito andimo si byo warangije kumbwira ko ndi umunyorogoto ubwo si bwa bushobozi bundimo buraza reka tuba twumve bibiliya daboro ni bibliyoteke n'urusange rw'ibitabo ni ibitabo byinshi byahurizwe hamwe kandi byanditswe n'abantu batandukanye cyangwa ibitekerezo bitandukanye uno munsi nkunda kuba positive ndi positive cyane ariko ushobora gutanga ingero nziza ku bantu ntabwo ntanga ibi byiza ibibi byabo ntabwo nkeneye ko nange babihaze ibi bijyanye ntabwo babigwiza Gitwaza yanditse igitabo apostle noneho Rutayisire akandika ikindi dogita noneho Sultani akandika ikindi bahagarariye iyobokamana akandika ikindi noneho rugagi akandika ikindi abo ni abagabo bahari bagaragara tuzi uvuga ntihagire ujya kukubaza ngo uwo ninde uvuze yego noneho ugahita umanuka ukegera abahinzi cyangwa abarobyi nabo akandika ikindi bakabihuriza hamwe imyumvire n'imyizerere ya Antoine Rutayisire ufite PhD unasohoka igihugu rimwe na rimwe uzayihuza n'umuntu uraba amafi ku kibi gisenyi umva ariko umenye yuko bariya batandikaga ibibavuyemo bandikaga selon la bible cyangwa se dukurikije ibyo batubwira batubwira ko babaga bamurikiwe n'umwuka wera uko niko Timoteo yavuze umwuka wera ni iki umwuka wera bagusobanura ku nyungu zabo abenshi kugira ngo bireherezeho abantu byanditswe byera byanditswe byahumetswe n'imana Timoteyo gatatu cumi na karindwi ibyanditswe byera byose Timoteyo wa kabiri gatatu cumi na karindwi ibyanditswe byera byose papana niko bandika iyo byera niyo wongeyemo ibyanditswe byose ibyanditswe byose jya uvuga ngo ibyanditswe byose byera uyihorere kuko nanjye nakoze akarisaci ndabyibuka neza umugabo witwa John Mugabo yajyaga atuguha ibiganiro z'ibintu wumva kibitanga
No, as a kutuge ati mugende murebe muri King James Version ariho havuye gutraduza bagashyira mu Kinyarwanda nta byera birimo. Katurebe nta kibazo. Nta kibazo. Nubundi dufite n'ikibazo mu Rwanda. Byanditswe byose. Eh, dufite n'ikibazo mu Rwanda. Ko abantu bamwoje matanaro yera kandi batera. Wundi undari ari ibintu byinshi nje bijya bimfasha. Niki gitabo kiramfasha kenshi. Iyo nshaka kugira ikintu menya mu bintu bijyanye n'imyandikire no ku bagita le monde de la Bible. Umva yego merci. Ya verset twa shakaga muri Timoteo wa 2:16 na 17. Ibyanditswe byera byose ngo nijya muri King James. Byera ni mpyisi wayoje yego. Naho ubwera byeme. None dore ikintu kibazo tugira. Nuvuga ngo n'umuntu witwa Charles Darwin amaze gukora ubushakashatsi. Aravuze bate oya. Bira bifasha abana gutekereza. None mpyisi waracyana ariho aravuga ati ngewe bira. Ndabyemera. Ndabyemera. Mumbabarire. Babyanditse ariko na iriya byera twayoje yego. Nuwe gahini. Eh. Iriya byera twayongeyemo kugira ngo twemeze abantu. Habyera yari rimo ariko none n'ubu ngubu mwanze kuyireka. Ibyo nta kibazo. Nishaka nabyera ivemo. Bunde content yange ntabwo ndayitanga kuri no verse. Byeri vamo itavamo hari i content mfite nja kugira abanye. Wemera ko byahumetswe nyine. Buretse. Ibyanditswe byeranyikuyemo byose byahumetswe n'Imana. Kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya. No kumuhanda gukiranuka niko verse ivuga 17 avuga ngo kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite imukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Hano rero hari wanarize tudakora tutari nyuma y'amarido ngo turebe nyine uwo murongo wawuzanye kwa kwashakaga kumvikanisha ukuntu umudokter sibyo Je suis un docteur. Njango byakabaye bituma byose byemerwa nubwo bwose byandika n'abantu batandukanye. Nije kubwira. Ikibazo usugonekwa n'Imana. Ahubwo ikibazo nuko hari abihariye guhomekerwa n'Imana. Iyo ibintu bikuru byumwe. Ikibazo si uguhomekwa n'Imana. Uretse numve. Ahubwo ikibazo nuko hari abihariye guhomekerwa nayo. Anga kugirango mbidije nuko mu yandi magambo mugwiza twicaranye none ahanga yaremwe n'Imana nibi irema nibi hari kare narema cyangwa bitanga uburenganzira bwo kubyara uwo muntu waremwe n'Imana rero uko ari kose ibyo avuga byose ni iby'Imana guhumekerwa n'Imana birashoboka bimurimo byose afite umwuka w'Imana never ariko umwuka w'Imana abantu banabyumve wa magana ibintu uri kuvuga impamvu ndi kubyuza cyane impamvu ndimo kugerageza digere se ubundi bura ni ukugira ni rumineho ndimo dusiza mu train de rumine urimo neza neza sinababwiye yuko yatanze igitekerezo nanjye ngatanga igitekerezo bigahuza ni ukuvuga ngo na hano urimo uravuga nkahita numva mfite nkahita numva uvuze ingingo yanjye ikibazo eske kugira ngo abantu bahumekerwe sibyo bagomba kuba bari mu idini runaka byanze bikunze nta wundi wahumekerwa binyuze muri connection afitanye n'Imana bitanyuze muri yanzira yitwa idini hari ubuhamya nikaba abakuri bavuga byo tubuhamya ako no mucinga ba testimony hari ubuhamya ntaratanga nzatanga ariko Imana naje kigari yamubije none se ninde wanyoboye yego nyine none se ninde nyine ninde umbeshejeho umva ndajyanga bereke ishapure yambaye ndajyanga cameraman azuminge atwereke ukuntu uyu mupasteur yambaye ishapure mujye mundebera namwe aba bantu nibo dukeneye abantu nkaba nibo dushaka ngewe ndabikubwiza ukuri uzimana mbikubwiza ukuri mbivuga gutyo ni ukuvuga ngo ndashaka umuntu wemera bibiliya sibyo
akemera kuyisoma akemera no guca bugufi ngo abariyo donc iwiteka cyangwa suhoraho abari w'umubusobanuro sibyo uwo muntu niwe nshaka bwambe ubwa kabiri ndashaka umuntu sibyo utaremereza ibintu bijyanye n'ingeso tugira mu buzima imirire imimwere imyambarire ugezaho nubwo turi kuganira kandi zikadusaba ndengezaho reka mwereke nakubwiye ngo birambe ikoresha abaroma 14 kuri iyo ngingo waruvuze abaroma 14 urebe icyo pavuga buriya hari ingingo nasimbutse kuri Timoteyo cyagiye Pawulo amubwira ngo byanditswe byose nabyera niyo bitarimo byahumetswe n'Imana bavuze byose ntabwo bavuze muri bibiri noneho icya kabiri urumva uretse gato numva bavuze byanditswe byose ntabwo bavuze byo muri icya kabiri uretse gato uzimpamvu ndi kukubwira ngo uretse gato nuko numvise ko hari ama epitre bayita ngo kira bazise ngo ni Evangile kimama sinibuka amazina bazise ariko barazidecrashije donc bazikuye mu zindi Evangile ya Madalena igitabo cya Enoki bazita ngo ni Evangile ki sinibuka neza ko Lost Gospel ubutumwa bwa Apocryphe ni Apocryphe c'est une livre Apocryphe muri bibiliya ntagatifu muri bibiliya ntagatifu nabo zirimo none se muri bibiliya ntagatifu ari igitabo cya Madalena kirimo Evangelia Thomas rimo Evangelia Yudi rimo oya ahubwo wowe urimo aratiranya mwene Siraki sibyo nyine umva uko mbizi dufashanye ahubwo ndashaka byanyu uko mbizi dufashanye kuko nta umenya byose tungurane abantu nguranye mungu yego twiganire gakiye gakiye bashaka abantu ndese ati bibli apocryphe uko mbizi ariko cyubwo nakwi documenta nyuma se trompe ntime Nisiliya ziri muri bibiliya ntagatifu biriya bitabo birindwi bya mwene Siraki n'iki noneho ibindi bitabo evangeli ya Yuda na evangeli ya Magadarene n'andi mavangeli atandukanye na ntuze na Esteri hari igitabo cya Esteri kidahari kindi kitari kiriya bari n'igice cya Daniyeli baranduyemo ni ibitabo biri mu butumwa bwatakajwe Lost Gospel The Lost Gospel. Ariko bwatawe bitewe n'iki byatewe na konsire ya Nice 324 ahagana aho nyine ni vers 25 aho nko mu kwezi kwa gatatu aho bwatakajwe bitewe n'iyo konsire kuko Constantinople Constantine yafasha abanyabwenge b'igihe cye arabakoresha bategura bibiliya yagenerwa isi bateguye bibiliya yagenerwa isi ariko bifashishije ibintu byagiye bikurwa mu bice bitandukanye aho bagendaga barwana bakabikura ndabyemera babikuye mu nzabya mu nkombe za Mermote n'ahandi henshi no ku nyanja y'umunyu no muri Egiputa mu mapiramide na hano mu Rwanda hari ibyo bahavanye parce que babihakuye donc byari transmission orale bitanditse ariko batwara ibyo bitekerezo ubwo bajya kubyara kuvugamo ni kimwe uko biri kose babikura mu ijuru babikura mu isi babikura mu kivu babikura i Kigali cyangwa muri Egiputa bo barateguriye bagendeye kuri impaya y'icyo gihe yo kuyoboza icyo njye ni cyo numva ariko ikindi mbashimira uko biri kose barabikusanyije ubisomanye umutuzo ukaca bugufi ntabwo wabura mu kigero umumaro icyo nizera nanjye nibyo nizera nanjye nizera ko ibyanditswe meme si byera ntayemera cyane sibyo kandi wavuze uti ntabwo ibyanditswe bahita bapresiza ngo ni bibiliya ni ukuvuga ngo na korowani burya yatuyobora yonyine se n'ibyitwa hadisi byadufasha na mesaje yawe yanyobora hanyuma ikindi cyadufasha biriya bitabo cyane cyane byanditswe n'abo bita abayobyi
Aho bita abayogi ba. Oh ndabize uru. Aba Buddhist. Uru muyogi cyane. Oya nako. N'umuyogi cyane shana bikura hesa gogo. Ariko rero yogi yoga ntagarukwi, ntagarukwi tortura kwa kundi umuntu yihotagura akabasha gukora ama position runaka. Yoga ya mbere ubundi niyo bita Raja yoga yo gutekereza. Gutekereza gufata umwanya ukatekereza uri ugaturiza ahantu hamwe ugashyira ibitekerezo ku murongo. Ibyo ndabyiza nubwo ntahura nawe mu murongo. Hanyuma ubundi yoga bivuga connection cyangwa se kwihuza kwihuza na être supreme. Nous sommes des êtres. Cyangwa isanzure. Ni ukuvuga ngo nous sommes des soul, des âmes. Âme supreme rero ni roho nkuru irema izindi zose. Roho nkuru irema izindi zose. Gufata umwanya ubundi n'uvanga ibintu n'ibibi hari gufata umwanya ukamusobanurira ibyo wumva ukeneye uko niko bita gusenga umeze nkaho urimo kwibutsa umuntu kandi mu by'ukuri Imana nta kintu yibutswa Imana irabizi byose noneho akaba ikindi kintu cyo gufata umwanya ahubwo ugatega amatwi ubutumwa buturutse kuri uwo muntu urumva ko n'uvanga ni inzira ebyiri hari inzira yo kuba wafata umwanya wo gusenga kandi nabyo ntabwo ari bibi kuko plus byatura plus bishobora kugukorerwa nabyo ndabyemera ni ukuvanga abantu benshi bagiye bashaka kubibusanya bakatwumvisha ukuntu tutakagombye gusenga nanjye ngo wenda uri buhita uvuga ngo uno mugore yinyuraguramo nanjye ni kwa kundi duhora twiga nababwiye ngo ngewe umubiri wanjye 72% n'amazi kandi amazi aba meza iyo yatembye amazi aba meza iyo yagiye agakomeza agati ntabwo ndi ikidendezi ubundi kwizera ubundi kwemera nicyo kintu kisha abantu ndango abantu barashaka ko wemera doctrine runaka ukazihagararaho ukazihoraho aho ngaho uri kunera gahe nyine niyo mpamvu noneho ni ukuvuga ngo njyewe ndamazi kandi amazi aba meza iyo yatembye uyu munsi nimubwira ko ntemera ibintu byo gusenga uzabitware gutyo nyine ubwo nikongo uwo munsi ndi kubyemera ubwo hari inka yaje ubwo wenda hari inka yaje ishorwa muri ya mazi ya mazi rero inka nihava amazi agakomeza agatembaho yonyine inka yagiye haraza kugera hambe meza nongere nemere ko burya no gusenga se possible kandi birakenewe nuko nguko mbaye ntabwo ngira ukwizera uhora kukura ahantu kuri sitanyante rero bivuze iki bivuze ko ushobora gufata umwanya ugasenga fine sibyo ariko ushobora no gufata umwanya ukavuga uti no je vais pas prier ntabwo umunsi ndi busenge ahubwo ngiye gutega amatwi ijwi ry'Imana rero niba ushaka kwemera cyane ahubwo banza uvuga uti ariko ubundi ko nshaka kwemera cyane ubundi njye ndemewe merci hari ikintu twasimbutse twagiye no mu byanditswe ego tuba tujya muri challenges za Bibiliya dubihuza n'ukuntu byacu n'abantu batandukanye ariko impamvu ni imwe nayo kuri njye ariko nyine uko Imana yamumpekeye siko ihumekera mu bwiza komeza utu si byo se niko bimeze kabisa iduhumekeye kimwe complementarity ntabwo yabaho ahubwo nawe uzi ngo ntabwo abantu bayoboka Imana ibi bintu nabyadukanye kwiyoboka Imana biri impossible être supreme wavugaga reka tubite être supreme l'être supreme kuyoboka ikiremwa kirenze ibindi cyangwa gifite ubushobozi kurenza ibiremwa biri impossible mpamvu babikoze ni ukugira ngo tuyoboka abayihagarariye urakoze cyane ibyo twije kubiganira n'umugabo witwa Onesphore ndanamushuje cyane ruhumuriza ndagushuhuje ubwo yari arimo kugenda asobanura avuga ati gushimira si ubundi buriya ni ngombwa ko dushimira Imana oya ntabwo ari ngombwa ko dushimira Imana kuri njye ariko abadukurikiye bayishimira sava kuri njye oya gushimira Imana rero dore impamvu ari ngombwa njye urambaza impamvu nawe kuri we reka mbanze n'ubwo impamvu ya Antoine tubwire kubera iki wumva utashimira Imana biterwa n'igihe ngezeho nyine reka turebe kuri njyewe tuburiye uri umusore uri umugabo ufite abana ufite umugore iby'ibintu byo hirya no hino byose nshaka kubijyamo kumenya niba ufite amamodoka cyangwa amazu je m'en fiche kuko buriya njyewe utunzi ntabwo ujya buntesha umutwe reka turebe ufite ubuzima bwiza twebwe ubwacu turi ubutunzi turanakazi hanyuma ufite ubuzima bwiza ufite ubwenge
buzima donc conscience ntabwo ufite urwayi bwo mu mutwe ntabwo wumva ko ufite inchingano zo kuba washima imana kubwibyo challenge sasa ehe kara Israel yego umwe mu ndumugabo abana eh abana bafite se uri kara Yesu baraza gushima iki bien sûr nabo barashimira nabo bamini ushize n'ubwenge nabo barashimira yuko sibyo barashimira yuko nubwo bwose ari karaese sibyo uyu munsi atari Disney funga bafunze kubera ibyaha runaka yakoze okay noneho cyangwa se ngaba yarapfuye nta kibazo ehe abafite papa wapfuye buretse ntabwo ndase buretse buretse impamvu mvuga gushima imana singombwa singombwa ndavuga bitewe n'uburyo bikorwamo uburyo bikorwamo Je n'achime mon ami Wangi, n'a nous oué. Allez, comme vous chimer à Motima Wangi. Matteo Gatanda tout. Yes, allez, puis Gatana tout mon grand manuk. Bakerekana kuramya kwabo ubwo ndi kweditinga nyine ndi kuvuga mu ncamake ko ntabisomye ariko biri muri iyo sense muri iyo message yes cyangwa ndi gukotinga cyangwa ngo muhagarare mu masinagogi be yego ngo aho ujya gusenga iherere mu cyumba cyawe yego ati kandi uko kuri ni gutanga uko imoso niko kabimenye none ho njyewe buretse ngiye gushima imana Je ne sais pas si papa a dit ministre. C'est bien, monseigneur, vous savez. Nous n'avons pas de problème à la tongue, nous avons fait des choses. Ça, c'est vrai. Et quand vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez Je suis un peu plus de temps. Nange ndavuga nishase rero kagana kujya gusenga ariko nge ndahita nshima imana ko imana yamfashije umwana agakira urutoki urutoki rwari rwacitse ruregarega gutya nakabaye mujyana kwa muganga rwakaruca noneho ndafata ndaremekanya gutya ndahuza amagufa arasubira na wana na nungu uwo mwana afite akagakovu noneho nko ku cyumweru gikurikiye ndavuga ngombe njya gushima imana nshuti yanjye umugabo washimye imana ko yaguze famu bamuhaye amashyi baramufelisita barahaguruka mwe bose baramusanga ubwo ngo atanga ngo n'igice ngo cyo kujya ngo ngo basa n'urusengero nge bashimye imana ko imana yanyirije umwana utaki kugira ngo ikwigishe imana mbona nago mbona nta byintu yobwiye nta n'icyo wabyitaye kugira ngo ikwigishe kubera yuko aba ari amashimwe ntabwo imana yakeneye ayahe amashimwe yuko umwana yakize urutoki yose ha yose Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Ntampamvu yo kugira ngo turakazwe n'uko abantu bashimira ibyiza bagezeho icyo gihe twaba tugize ishyari ahubwo njye impamvu nanga abantu byo gushima mu ruhame buretse ishyari ni ribi ishyari ni ribi nyine kuko batwigishije njyewe ngomba reka nkubwereka ngo wemu rujyana sibyo ntabwo uri inshuti yanjye cyane nubwo tuzanye kuri Facebook ariko mfite inshuti yanjye sibyo turi inshuti bya nyabyo byanyabyo kabisa ewana nicara nkavuga nti uyu muntu ni inshuti yanjye nzi neza yuko iyo mvuye amaraso nawe aba yavuye umudamu nanuga ari umugabo cyangwa umubiki umudamu aramutse ambwiye ampamagaye kuri telefone
akambwira ati uzi nibindi nti ati bamamagaye ngiye kujya kwigahana nanjye kujya gukorana naho umwana nanjye byagenze gutya naho ngishimira nkaho umwana we ari uwanjye mpamvu nimwe mugwiza no no abantu ba Kristo basenga mu rusengero rumwe umuntu navuga ati rwose Imana yangiriye neza nabashe kugura ifamu nari narifuje ifamu nari nashatse imodoka njyewe ndi hariya ntangire mfureke ngo nuko nkodesha reka musubize hari ibintu bikorwa bitewe n'igihe n'uburyo ntabwo ushobora no kudafuwa n'umutima nta nawe ufite sibyo ariko wanyibwiriye ko baguhaye amashyi bahaye amashyi w'ifamu Imana imana kije umwana wa butoki ntibaguha amashyi uya restere turi abantu ariko njye ntabwo najyanye ishyari ahubwo nuko uya ishyari bangize nabi barihaye ikintu kibi ariko ntabwo ari rimwe nta n'urwango byansigiye oya n'urwango si akumana yange n'urwango si rubi nyine kucyuvuga ngo umuntu nashima ko ise yamwohereje havati undi se yarayapfuye ngo urabumva ese niba ari mu gahinda bivuga ko niba twagiye gushyingura iwabo wa twese hakaba hari undi rusi hashika yagiye kubyara ari ikibazo nuvuga ngo isi ni uruziga ni rya somo navuze kandi rihuye na natire na yoga yawe ngo ukuboko kwawe kw'iburyo ni gushime ukunze kubimenya ubundi ngiye dore iki umuremyi wawe ubundi ubundi wowe uraza gushima no kamwe imbwira wajya kwishima ngende imana yawe ubundi rero kamwe wowe ubundi rero kamwe mugwiza gushima imana ntabwo ari ikibazo ahubwo ngiye ikibazo ngira ni icy'abantu bashaka kunyuza muri kwa gushima sibyo ngo basaruremo indoyi aho turahuje nyine none ahere mvuga baraza gushimana bakaza kwishimira nge baraza kunshimira imana bayishimira nge ndimana yabo nari ngize ngo ntushimana wange ndashima niba bugingo niba ufata umwanya sibyo ugashimira imana yuko sibyo sundi gushimana yaguhaye uruhu rwiza rutariho ibihere ngo bihore biguteza ako nabihe nabo bashimira imana oya ni urugero buri wese afite icyo ashima njye ni ukuvuga ngo reka gushima kwawe sibyo kwe kubangamirwa n'ibibazo abandi bafite ariko ni ukuvuga ngo niba ndetse yashika nagiye kubyara umva se niba ndetse yashika nagiye kubyara sibyo cyangwa niba mfite amafaranga yanjye nakoze aniveriseri y'umwana wanjye w'imfura kujuje imyaka 50 sibyo ku mwana wanjye yujuje 50 ubwo nanjye mfite 70 na urumva ko ndarambye ariko no gushima kwanjye ntibize kubangamirwa nuko hari undi w'incike ariko no gushima kwanjye ntikuze kubangamira abandi kubangamira abandi se gute ahubwo ntabwo ari abavandimwe ahubwo dore ikintu cyapfuye dore ikintu cyapfuye ni ukuvuga ngo niba uri incike sibyo ukaba udafite abana tukaba dusengana sibyo ntabwo nakagombye kuba nishimira ko umwana wanjye arimo gukura yabonye PhD yagize gute na gute na gute wa muturanyi turi kumwe adafite umwana nakagombye kuba narafashe mu bana banjye batandatu mfite nka muhamo babiri oya birani n'umugisha ninumva abantu ntabwo bakundana bya nyabyo nituba dukundana bya nyabyo mwumvaze nituba dukundana bya nyabyo kandi ubundi kera nako byari bimeze mbango umuntu w'incike ntabwo yabaga mu nzu ya wenyine bahitaga bamushakira abana bakabamuha niyo mpamvu nta n'ibigo by'imfubyi byabagaho abana barara ku muhanda gute sibyo ariko nawe ukiyumvisha kino kintu ni gute abana barara ku muhanda ari abamarini sibyo hakaba hari n'abakecuru bari mu nzu za bonyine ibyo bintu wabisobanura ute ubundi tugiye kuyindisije nyina akana agacinyamo hari abana badashobora kurara mu izo nzu niba bashyira mu bana bakingiramo nyine kuba iki badashaka kurara mu izo nzu hari uburyo mwabafashe bibangombwa ko bajya kuba hari uburyo twabafashe bibangombwa ko bajya kwiyahuza ikiyobyabwenge bakumva mu nzu habarya rero ndaguha amasije epfo urutaha hari abandi bavuga bati epfo ndaguha amasije menshi nta kiyobyabwenge kuri njyewe ntacyo kibaho nta kiyobyabwenge kibaho akodingi y'ibyanditswe ya sitati zihari nkabyubaha bikurikiza sibyo ariko abantu urumva nta bwenge ntabwo ari bose ndavuga ko ushobora ibyo bwenge ibyo byitwa ibyo bwenge ntabwo yari afite
yayobeje kidahari no kuvuga ngo njyewe gushima kwanje sibyo numva ko bikenewe cyane bikenewe cyane wenda dukurikiza uwo Matayo wa gatandatu nkuko wabivuze twemeranye yuko ngomba gushimira ahantu niherereye atari ngombwa kujya gushimira mu ruhame ngo bize kuvaho bije kuvaho binabyara rega turaryishimwe se nagurize rega buriya no kuvuga ngo wowe wabyivugiye wowe wabyivugiye hari abantu bashaka kuprofitira ko ndi gushima ishimwe wakoze kugira ngo bahite bafata ishimwe wakoze ntabwo ryakiriwe kimwe n'iryo impamvu ritakiriwe nabisobanukiwe gutya navuze nti umwana wanjye gukira urutoki nta turo ryishimwe biri kuzana ariko kugura ifamu biri kuzana ituro ryishimwe icyo ngicyo ntabwo ari ikosa ry'uko nashimye ibidashimika ahubwo nashimye ibitari gutanga inyungu kuwo baterura rusenge iri rya kabiri washimye abadakwiriye gushimwa agomba gushima imana yawe wakumvise niko kabisa numva ngo nashimye hatariho ugomba gushima imana yawe impamvu ni uko yakoze rega nushaka uzabirebe ni ukuvuga ngo bafashe ubuzima bwacu barabwikubi guhera tuvutse bumva tugomba kujya gusukwa amazi ku gahanga turi impinja bumva tugomba kujya gusiramurwa turi abahungu abayahudi bose n'undi muhango bajya bakora bumva tugomba kugira gutangira ecole du dimanche bakatuvana bakatujyana iriya John Mugabo biriya byose salut monsieur John Mugabo nange ndamushuje nubwo turahura biriya byose bavuga no kugira ngo bazimye impano zacu cyangwa imbaraga ziturimo voilà badutoza kuyoboka buhumyi kandi dufite amaso arigera muri arindwi dufite amaso arindwi arya ni na menshi ari nabo bavuga ubundi dufite amaso impande zose ntabwo wabisobanurira umuntu ngo abivuge tubwire kuri ayo maso n'intoki ni amaso mbese impumyi kuyikoraho igakaba akabikamya igihe kigomba gukora guye nitushe retushe amaso donc les cinq sens warangije kuzifatanya n'amaso sepa zonyine binarenze ibyo erega isanga birimo ibintu byinshi birimo ibintu byinshi kandi ntabwo turabirya byose yaza kurangira ubwiye ko na sekise nayo ari ijisho ntabwo aho ngaho ndimo nzabivuga ubutaha uyu muntu abangura gusa sekise ni besoin primaire ndabizi ahubwo se primaire gusa ko ari indispensable naho dufite amaso nimvuga amaso nyine ntiba yarebere kora ntiturebesha gusa dufite ibyumviro bitanu twize ku ishuri cinque urbaine de sens izo nizo twize bitewe n'uwateguye iryo somo ujya bishaka yaragize yashyizeho n'ibindi ebyiri cyangwa icumi none se ni nyinshi none se kurotana kurya ariko ntucarenjinga ntabwo ngucarenjinga mfite uko nemera inzozi kurota kuri njyewe ni sanse kubera yuko akenshi ndabirota bikaba bikambaho hari indi sanse wumve mperutse kuvumbura kandi aha wari waryama wari umuvumbuzi wumva wari waryama si byo hagati mu ijoro ugakanguka utagiye kwihagarika si byo ugakanguka nta rusaku ruvugiye hafi yawe wenda ngo rugukangure nisanze gusa narasinzira ndasinzira ndasinzira mpita neguka gutya nkaho ari umuntu mbyukire nkaho ari umuntu nk'amanza y'akanka mpita mfata gutya telefone biri hirya yanjye ni amakosa njya nkora nkanjye mpita nsanga ni saa cyenda n'iminota mirongo itatu n'itatu gatatu gatatu eshatu zikurikiranye zishoreranye aho rero ugashyiramo ibindi bintu ariko tubireke ni ukuvuga ngo dufite amajisho menshi byo nanjye nabyemeza dufite amaso menshi hari ibintu nizera mbamo urumva bayibo ndayikunda yego ariko ni akadomo k'ubumenyi dukwiye kumenya aha akandi kantu gute ubona ari akadomo sasa byindi bayibo noneho nyuma nkabara nkanayirenga nkanayirenze nababwiye ngo uyu mutimba ari ibintu byinshi duhuze abantu benshi bashaka kutwereka ko bibiliya ari inyanja
Et pourtant, ahubwo bibiliya nakantu gato cyane ugereranyije n'ibyo twakabaye tumenye. Ni gato. Kiri ngiri ndabibwira umuntu witwa Munyenkaka Jean Claude. Uramuzi? Oya. Wo kuri Facebook nyine n'abantu tuba tubana kuri Facebook. Sinzi ibintu na postinze mvuga ku mboneko z'ukwezi. Ahita avuga ngo ngo sasa ngo ukwezi kukaba kubaye Imana. Kutayira se muri bibiliya ngira ngo bibiliya ndayemera. Kubera iki muri Matayo kabiri. Abagiye kureba Yesu yafunze abanyabwenge. Bakurikiye inyenyeri le mage. Mu zindi ndimi abantu badashaka kumenya izindi ndimi cyangwa se batanazizi cyangwa badashaka kubyitaho ntabwo bazi ijambo mage. Mage. No? Mage muri traduction y'Ikinyarwanda babyise gusa ngo ni abanyabwenge. Ariko mage birenze kuba abanyabwenge. Mage ubundi urafata n'irindi jambo magicien magique mage donc magie ubundi magie bara abantu sibyo babasha kwitegereza inyenyeri bakazibyaza ubutumwa kuko mu byukuri ikirere kiratubwira ikirere buri kiduha ubutumwa abantu benshi bataba ikirere kiduha message message nyinshi cyane aho ariko noneho igisirikare cyose cyo ku isi nubwo ntarenga u Rwanda nagiye ngoma n'icyanika gusa igisirikare cyose cyo ku isi ariko interineti irabyoroshye igisirikare cyose cyo ku isi si inyota ni inyenyeri siyo revo iyo uzamo si inyenyeri inyenyeri iyo ubaye ofisiye si inyenyeri inyota kabisa sitari hari impamvu babikora les étoiles natwe dufite inyenyeri zacu n'amahoteli babagenda ubushobozi bwayo bakurikije inyenyeri ndakubwiraga ngo bari abantu badutoza muri corée de dimanche ni ukugira ngo bazimye inyenyeri zacu ariko ibyo bimenye ziranga inzozi wari umaze kuvuga uti inzozi nazo ni ijisho umva umurongo wa 12 ukuvuga muri cya gice cyawe cya kabiri cya Matayo ngo babuzwa n'Imana mu nzozi gusubira kwa Herode banyura iyindi nzira basubira iwabo soma nayo inzozi zibaye ijisho n'ubumenyi ni ukubona inzozi Imana ishobora kunyuza mu nzozi kandi iryo jisho rikora arasanzwe yasinziriye ari aba yasinziriye bibiliya ntabwo ibyo bintu yabiduhaye cyane nubu 3:14 reba muri iyo bibiliya y'abahamya ayo je pense que nous testament gusa iyi ngiyi ntabwo ari nouveau testament iri mu ntabwo ari testament reba iyo 3:3 iyo 33 yego ni ukuvuga ngo dufite ibintu byinshi muri twebwe kandi ibyo twambuye ahubwo barabitwambuye tumenye ko twabaye ibigoryi twagiye murongo wa 14 iravuga ngo Imana ivuga rimwe ndetse kabiri nubwo umuntu gusubiramo yivuze ntubyumve gusubiramo nubwo umuntu tubyitaho Imana ivuga rimwe ndetse kabiri nubwo umuntu atabyitaho mu nzozi ni iyerekwa rya nijoro igihe abantu bashyizweyo basinziriye ku mariri yabo niho yumvisha amatwi y'abantu igashyira ikimenyetso ku by'ibigisha kugira ngo igamburuze umuntu mu migambi ye ngo imaremo umuntu ubwibone bwe buhishwe ubugingo bwe iburinda rwa rwobo no kubaho kwe igakurinda kurimburwa n'inkota maze kandi ahanwa n'umubabaro ari ku buriri bwe ahanwa n'umubabaro ari ku buriri bwe ahora aribwa mu magufwa ntaweme bigatuma ubugingo bwe buhurwa ibyo kurya n'umutima we ukanga ibiryoshye umubiri urananuka ndetse ntubukigaragara n'amagufwa ye atagaragara akinama nukuri ubugingo bwe bwegera ikuzimu no kubaho kwe kwerekeye ku buri mbuzi ariko iba yamusanze ikabikubwira ibyo bigusanga mu nzozi naho ngaho kugira ngo igire gute kugira ngo ikwigishe ikwibutse bya bintu abandi bashyizwe ubwibone bwawe ni cyo kintu muri kuri dimanche batwigisha sasa muri kuri dimanche barakubwira Matayo batwigisha kwibona ahubwo
Oya bakwigisha Yesu. Ntibakwigisha se Yesu. Uhe. Yesu. Uhe. Bakwiba bi. Yesu w'amarushanwa. Bigisha. Korari abatwara mucyo. Korari abakurikiye Yesu. Impanda. Buretse impanda, sibyo? Ku butabazi tukora amarushanwa. Abantu baririmba Imana barushanwa. Ah, ugiye gukosora ibintu byose. Njye icyo nibuka nuko batumaga umenya na za nkuru. Hakaba hari n'ibitabo byitwa inkuru nziza bakabibaha mukajya musoma mukamenya ukuntu Yesu yakijije ikimuga. Yakijije utabona donc pardon kuvuga ijambo ikimuga. I'm sorry. Ntabwo mbangamije gukomeretsa uwo ari we wese. Iyo ugeze muri Bibiliya ubura amagambo kuko yo ibigumana. Mvuga ngo Yesu yahumuye wari ubanye n'umugabo kutabona. Oya ni impumyi arongera arongera avura uwari waraheze ku kidendezi yarabuze uw'umunagamo imyaka 38 ego wa mudamu nawe waviraga imugongo. Donc ni izo nkuru se niziba zikeneye muri ekore didi mashanyine. Excuse. Izo nkuru ni nziza. Ikibazo nuko babona bazabikora abakozi kandi urari ku kidende sivitsi sayida nta kintu yakoze. Sibyo umuntu wari ku kidendezi kibete sayida yarabuze uwo munagamo nyine. Nta nicyo yakoreye Yesu ngo munagemo ntiyananonezwemo ziyendane kuri hano. Njye nabuze unagamo amazi yihinduriza amazi arihinduriza nka burumfasha bakantangamo. Ikorera uburiri bwawe utahe rero mujye no mu mazi. Ariko ndasaba umuntu witwa John Mugabo yigeze gushaka kudusobanurira ako kantu. Sinzi niba wenda yaba aragasobanuye numva, ariko yigeze kutubwira ko azakadusobanurira uko kuko njye nemera. Ntabwo nemera Yesu cyane w'umuntu waje akabaye imyaka 28. Si nawe ntuvuga ngo nemera Yesu uri muri twebwe tuvukana. Uwo Bibiliya ivuga ngo ni Emmanuel Imana turi kumwe. Sasa aka kantu ko kuba uyu murwayi yari yarabuze intege zimuta mu kidendezi bisobanuye iki ko John Mugabo utabidusobanuye? Lo contraire atatagiye mu cyo kidendezi ahubwo buriya yakigiyemo mu buryo buri spirituel bundi. Dushaka tuvuga ngo ni spiritualite kuko hari abantu batariyizera turi kuganira nabo nubwo turi kuvugana. Kujya mu kidendezi cyangwa se kubona amazi yihindurije ukajya mu kidendezi, aka kantu ndashaka umuntu uzakansobanurira cyangwa nawe urabikora. Nawe uri bukansobanurire. Ndabizi neza yuko uri kubyumva. Ntabwo mbyumva. Ndabizi neza sinjije nawe umutima kubizi. Ntabwo mbyumva. Ndabizi urabizi. Ntabwo urinjije mu bwiza. Ahubwo ikintu dushaka kuvugana ni kimwe. Uriya ziriya nkuru baduhaye simbi zirina motivation cyane. Ziri very motivation. Ziranspiringa, zirakuzamura. Yego. Ariko ikibazo ni kimwe. Ni uko batubwira ko Imana izakora ibitangaza zakoze nawe. Kandi umunyarwanda akavuga ngo ntabwo mugura. Iraguha ntimugura, iyo muguze iraguhenda. Ariko nanone witonde kubera ko n'ubundi abanyarwanda bavuga bati ugira neza ukayisanga imbere. Biradusaba kugira neza, uretse witonde. Ntabwo nshaka kuvuga ngo ngirire neza bugingo. No, wigirire neza nawe ubwawe. None se uziryamira, sibyo? Uziryamira amasaha yose uba wiryamiye, wumve ko ibintu byakwizanira. Oya, kuvuga ngo hari intambwe ukeneye gutera. Oya, umva kugira ngo ikujyane hano ikugeze hano. Bible izahereza umugisha imirimo y'amaboko yacu. According to the Bible. Yes. Izahereza umugisha imirimo. Via imirimo. Rero binyuriye mu mirimo yawe. Njye nibyo nita kugira neza. Imirimo yanjye. Sibyo? Ego. Kuki mwemerewe kuyikorera ahantu runaka. Ikaba aribwo yemerwa. Ndavuko nigishijwe. Ikaba aribwo yemerwa. Sibyo? Nayikorera mu rugo abantu runaka batareba ntiyemerwa. Ariko ubu niko bavuga ko ngenda bisiko yemerwa. Ndabwira ahubwo wari kurikirana. Nyine impamvu ugomba kuyikorera aho babona. Ni nacyo kintu ntajya nemeranya n'abantu. Umuririmbyi witwa Aline Gahongayire ndamwifashisha kuko
nje munda kuvuga ku bantu sinzi muzabyihanganire muhe muvuge muri positive we mu buryo buri positive nta nubwo nta nubwerega burangena nakuvuga mu buryo buri negative kuko iyo mbonye ibintu biri negative burya akenshi ndabyihore ayerutse kugaragaza yuko arimo gufasha abana hari abana 15 agiye guhindura ubuzima abantu bahise bamwe bamumvisha ukuntu atakagombye kubivuga oya nacyo twaye kubivuga ko icyo kubako kiburyo gutanze nka kumwe nyine bavugaga eske impamvu nge nemera ko yakagombye kubivuga akanabitangaza cyane sibyo nuko nemera yuko imana iri muri twe bityo niba imana iri muri twe sibyo niba imana iri muri twe niba imana nenyiwe nemera ko imana iri muri njye ngomba kwemera ko iri no muri mugenzi wanjye oya imana mugere riri muri mugenzi wanjye mvuga ngo nakagombye kumumenyesha ibyo nkora kugira ngo nibiba ngombwa anyigane icyo ni kimwe ashobora kunyigana sibyo ashobora kumfasha gusohoza imigambi yanjye n'ibyo niyemeje kuko nafite ubushobozi bwose bushobokeye niba ashobora kuvuga iyo ngiyo ubwo urayirangije kuko icya gatatu sibyo imana iri mu ijuru Yohana we yabivuze neza yavuze ngo ntabwo wavuga ko ukunda imana utarakunda mugenzi wawe wabonye nkubwira ikindi mvuga icyo gihe rero iyo umaze kujya kugaragariza imana ibyo wakoze ukavuga ngo uzabikorera mu rwiherero bimere nka rwa rumuri wacanye ukagereka nge ntabwo nemeranye nawe ugira ikindi nge nemera ahubwo kugomba kubisakaza ukanabyamamaza cyane ugira ikindi mvuga mbere yo gukunda abagenzi banjye mbanza kwikunda ibyo ntabwo biri muri Bible nubwo nyize ubanza kwikunda none natanga cyo kwikunda nta kwikunda kwikunda ntabwo bibiri byemerera avuga ngo niba ngo mumunda ngo mwikorere umusaraba wanjye ngo mwiyake mukunde bagenzi banyu ngo mwikunde iyo filosofi naga abantu bayibye no muri indani binjiremo yo verse gukunda mugwiza ko nikunda il faut que mbanza gusobanura ngo nikunda nokuhe gabo mbanze kumenya uko nikunda nibwo nzamenya ukunda mukunda okay ariko urumva none cya kabiri kuri Gahongayire Aline she's a superstar mu mustari ashobora kubivuga kuri yerega nanjye uta n'undi muntu utari ufite gahunda yo gukora ibisa nabyo nakore ubundi ngende ikintu nashima cyane ahubwo uriya impamvu mbyemera gutyo ntemeranya n'abavuga ngo ntiyagomba kubivuga ni uko no mu kinyarwanda ntabwo umuntu yaguhaga inka ngo umuhishe nyine ngende kumwe nawe ahubwo ikibazo ni uburyo abivugamo ntabwo ari bibi kuri Gahongayire ntabwo ari bibi ntabwo ngiye kumukotinga nabi wabivuga neza abamugaya bakavuga ko atagombye kubivuga ku mpamvu ko atabivuga nabi ni umuvugizi okay reka tumuve twebwe ntabwo tuvuga nabi ni umuvugizi umuvugizi advocacy ni iki ni ubuvugizi ntabwo wakora ubuvugizi ucecetse c'est ça ahubwo ikibazo ni kimwe noneho n'undi muntu ubikora nta buvugizi yakoze ahubwo ari kubikora nko gupyinagaza pyinagaza gute gusebanya ubi umubuza kubivuga se oya apana umubuza undi ubikora ok reka mbivuge mu ncamake undi ubikora akabikora rwihishwa se oya kuvuga gushaka gufasha ngo gufasha nuko kutafashije byose ni byiza bitewe n'uburyo abikozemo Gahongayire ntabwo ari bibi kuko ari gukora ubuvugizi ahubwo ikibazo ni kimwe ni umuntu wantije inkweto ngiye mu bukwe yamara agahita aza akabwira ngo ati kariya gakweto sino namutije wanyumvise noneho ntukandagire mu byondo cyane ariko Gahongayire wari muri kadere y'ubuvugizi n'igihugu kirabukora icyo gihe twagana n'inzego tuyoboye abavuga byose twagana n'inzego bavuga ko batanze yego ubuvugizi si bubi kubera ko Gahongayire ni umusitari ashobora no kubivuga yari afite miliyoni yo gufasha abana ugasanga nanjye naraye nkubitishije ahantu 100,000 nahitamwiraho nk'icumi ukanavuga uti ngiye kubera ko ntashobora uriya muhamagara we ntawe ufite ariko nkaba mbikunda reka mushyigikire rero we ntabwo abikora nabi ahubwo bibiliya cyangwa se natwe tuvuga ikibi ni uko mutiza agashanana ugataha ubukwe warangiza ukajya kuvuga uti
Reka tuze noneho